bi izina ry'iteka rigahabwa icyubahiro ikindi hari abantu batandukanye n'abagabo reka mbabwire ngo Paul hari abantu batandukanye n'abagore ibyo ni nta ugomba kubiseka ku wundi nanjye byambayeho eh na byakubayeho batandukanye byambayeho nta ugomba kubiseka ku wundi ni indwara ni cyorezo kandi nta ubihamagara ariko wabonye indi PS wenda mungana na pastor ko indi PS ndabona kandi PS ndabona ariko cyo nababwira aba bantu nta juru nta bugingo mwatandukana mwatandukana oya se kandi na yes unza muri apotre mutabaza agira ati burya kubaho utishimanye no mwashakanye niyo ndwara ya mbere mbi ngo nicyo cyacyo iyo gikomeye urabona aya maso yacu aka kantu nushaka uzagashyira imbere bakana kare aya maso yacu rebe kubagabo nta handi hantu yo bagenda mu nzira bareba bareba amabuno y'abagore sibyo ririya buno ry'umugore ririya buno uraribona ry'umugore rigenda rigira gutya urarireba iyo ntago ndarondireba ndi mu kazi uraribona rira buno ry'umugore urarireba uraribona ya bishora ntago n'ese ugera mu nzira ntago ubureba no uraribona rira buno ry'umugore ntacyo ngiye ndakumva uramuzanye umushyize mu rugo sibyo iyo mwarakaranyijwe riragenda rigahinduka nk'inyundo ya kinubi iyo muri mu burira kari gukubita gutya mwarakaranyijwe nahari kubise ntihakira oya uribona rititira gutya mu myenda ariko yarakaye rihinduka nk'inyundo ifite imisumari ndihabona ry'umugore nta kimungu cya mbere kibaho nko kubana n'umugore mutishimanye niyo nimba imana imwemera ikaba imwishimira yego ashobora kwatura ikintu kibi ku muntu kikamubaho yes yes twizere ko amugani ubugingo sikovia ntabwo afite gusa inama na hasikovia ajya gusaba imbabazi nuko yajya kumusaba imbabazi yes kuko yararengereye yes kandi ari amagambo rugajya yavuganye agahinda n'umubabaro yes ajya sikovia ajya gusaba imbabazi yes ajya gusaba imbabazi rugajya ibyo bintu bikomeye bisho nta gikomeye kirimo icyo mbona agakosa yaba yarakoze yari guhamagara sikovia yavuze ko yamuhamagaye birenze kangahe ntiyafata telefone ntiyamwita ubwo rero nta ikosa namushyiragaho ntarihari oya yes ikosa namushyiragaho ntarihari uburemeranya nawe neza pe cyane kuko impamvu ikosa namushyiragaho ridahari niba yaramuhamagaye inshuro zirenga eshatu amukeneye ku mubabaro yari afite sikovia ntamwitabe yagombaga gusohora ibiri mu mutima we akaruhuka ese ari buze kubisohora hano ku itangazamakuru cyangwa ibwiye none se undi yamuvugiye aho umupira urengeye niho urengurirwa yari kubisohorera se ko nawe yamuvugiye mu itangazamakuru n'uwo yamutumyeho yazanye itangazamakuru none se yari kubivugira hese umuntu sikovia yatumye kujya kubaza rugagi yazanye kamera none se rugagi ari kujya gusubiza uwo muntu akamubwira ngo kuraho kamera none se ubwo se nakubwira ngo iki ko niba yaravuze ati niba ataje kunsaba imbabazi sibyo nta bugingo afite nta n'ubwo azabona already amaze guhagarara muri wa mwanya w'ubutware no gutegeka duhabwa n'ijambo ry'iki ry'imana yamaze kuwuhagararamo niba rero yamaze kuwuhagararamo irifo kwitonda yitonde kuko ashobora kuzana ibintu byihangana nese ngiye kuguha urugero dore imbogo ntusi umuntu ntabwo yavutse nka sikovia ntibavutse kimwe uribuka dore imbogo atuka wa muhanuzi wamuhanuriye umuhanuzi yaramubwiye ati dore imbogo nutitonda uriho umwuka wo kugira gute wo gukenyuka dore imbogo ibitutsa biva imuzi urumva avuga uburyo atari umukozi w'imana atagira urusengero atagira iki abanyamakuru basubira ku mukozi w'imana bati dore uko dore imbogo yavuze umukozi w'imana bati ngewe icyo navuze ni icyo ngicyo dore imbogo niyihane kandi yitonde agende gake kuko ariho umwuka wo gukenyuka ari he
Yes, ibihe byiza mwese mukunda kandi mukanakurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Iyi ni Zamuka TV, njye mwumva ni Muvunyi inyuma ya kamera, imbere ya kamera turi kumwe na Bishop. Ya murakoze cyane Bishop David. Bishop David. David. Arwisebura David. Bisebura David. Yes. Ndavuga meze ute? Ndashima Imana. Meze neza. Meze neza. Imana iracyakomeje kurira. Imana iracandenze. Tudiwe tugira ubuntu bwo kuba tugiye kuganira uyu munsi. Eh. Ugiye kubanza ushyira imbere y'Imana kuko kintu kigari nakasa mutwe. Ah, kirakaza, kirakaza. Nanjye ndimo ndacyumva kirakaza. Nakasa mutwe, reka banze ushyira imbere y'Imana. Yeah. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Mana yaremye ijuru n'isi, ikaremye inyanja n'ubutaka, turagushimiye ko tugeze ku kinyamakuru cya Zamuka TV, icyoro n'igihabwe wowe. Rero tuguhaye umwanya, tuguhaye ikaze n'akaribu kugira ngo ubane natwe. Ntabari twebwe aho gutuyobore muri byose mu izina rya Yesu nimo mbisabye nezeye amen. Bisho, na ngira ubuntu kugana nawe, nafite ikibazo kijya kiti ese ubundi ni iki abantu twirengagiza ku bakozi b'Imana, ese bari untouchable, ntibakorwaho cyangwa ntibavugwaho abakozi b'Imana? Ahubwo abakozi b'Imana naje gusanga aribo bavugwa. Yes. Kuko na Bibiliya ubwayo iravuga ngo tube inzandiko zisomwa na bose. None se bazabisoma gute se? Tutabavuzeho. Bagomba kuvugwa cyane ndetse ahubwo. Kuko ikindi impamvu bagomba kuvugwa ni uko ibyaha byacu by'abakozi b'Imana nibyo bigaragara. Kubera iki? Ndaguha urugero. Ufashe amata ugashyiramo agakara babyita ngo ni agatotsi, sibyo? Kagaragara cyane. Yego. Ariko ufashe ka gakara washyize mu mata ukagashyira mu mufuka w'amakara, bakaguha ikizamini ngo ugakuremo ntiwakamenya. Wafashe ka gatotsi ukagashyira mu mufuka w'amakara, ka gakara gatoya, ariko wagashyize mu mata karagaragara. Ariko ugashyize mu mata kagaragara cyane. Rero ibyaha by'abakozi b'Imana bigaragara cyane kuruta iby'abandi. Ni nayo mpamvu tugomba kuvugwa rero. Kandi noneho bikanagaragara, nubwo twitwa abakozi b'Imana ntabwo turi abamarayika, ntabwo dutuye mu ijoro. Aho abandi batuye natwe niho dutuye. Yego. Ibiba ku bandi natwe byatubaho. Yes. Yes. Kubera iki se? Hari icyo tubarusha? Ni muri abakozi b'Imana. None kuba umukozi w'Imana uyikora bivuga ko utambaye umubiri se? Wacikwa nk'abandi. Ibyo ubona abandi bose bakora natwe bishobora kutubaho, wenda ntibyabakamenyera, ariko hari ibitero biza byibura mu isi y'umwuka wabibonye. Ariko ushobora no kubibona ariko bikanga bikaba. Bikanga bikaba? Yes. Bikanga bikaba. Icyo gihe rero bigenda bite nko ku mukozi w'Imana uhagazemo neza, bigenda bite ibyo bitero byaje? Ya ibyo bitero rero iyo bije ku mukozi w'Imana nta kindi kintu kiba usibye gusenga. Nta kindi kintu kiza kisibye gusenga. Yego. Impamvu tuganiriye duhere aho ngaho, hari umubishop umwe mugenzi wawe yitwa Rugagi Innocent, ejo bundi rwose ari mu nkuru niuri kuri headline z'ibiganiro byenda bikorwa hano kuri YouTube, aho yageze gutya aterana amagambo n'umunyamakuru kazi witwa Mutesi Kovi. Iyo nkuru wabarayibonye? Iriya nkuru narayibonye. Narayibonye ndetse ku binyamakuru byinshi ndanayikurikirana. Ni nayo mpamvu ntekereza ko Imana inshira inzira yo kugira ngo ngere ku kinyamakuru. Kuko iriya nkuru nkimara kuyibona nakurikiranye bari abantu bo mu kwari babiri. Yego. Ya nari nsanzwe mbazi ariko bose ntabwo tuziranye cyane. Yego. Ya wenda Sikovia ntiturahura fizakara amaso ku maso. Wenda Rugagi we twarahuye nka kangahe nka kabiri, sibyo? Yego. Ariko sinzi mwebwe nk'abanyamakuru ko mwabibonye, ariko bari abantu bombi bafite amakosa. Bafite amakosa? Yes. Gute se kandi umunyamakuru areke kuvuga ibiriho? Ya nyine umunyamakuru ntagabesha. Kandi dutangira tubwiye ko muri inzandiko zisomwa na bose. Umunyamakuru ntabesha. Umunyamakuru ategekwa kuvuga ukuri. Yego. Sibyo? None se hari itegeko mufite mu banyamakuru ry'uko mugomba kuvuga inkuru z'ibihuha? Wapi? Aha. Iryo rero ni ikosa rya Sikovia.
yavuze ngo Skovia yatangaje amakuru y'ibihuha kuri rugaji. Skovia yatangaje amakuru y'ibihuha kuri rugaji. Yes, si rimwe si kabiri si gatatu. Ati gute rero udapa. Ubwa mbere yatangaje amakuru y'ibihuha ku giseke cyaturishwagamo. Ariko ni video yikorewe na yakorewe aho. Ariko iyo video yari amafaranga yo gufasha umuturage. Kucya tatanze video yose ngo abantu bayirebe. Ariko bya bintu ira video ni imfashanyigisho bano kuba byagaragara no mu buzosaho kuba yakamurira. None tuvugwe nk'urugero. Ubu ni turimo gukora ikiganiro. Hari umuntu ushaka kugikurikirana gakata gace gato kawe agambire kugusebya. Hari n'ushobora gukata gace gato kawe agambire kukuzamura no kukubahisha. Yego. We rero bigaragara ko yakase kari agace gato agambiriye gusebya rugaji. Skovi. Yes. Hanyuma uburyo bwa kabiri. Nanone urabona ko yamukurikiranye. Aramukurikirana kugeza ubwo avugishijwe. Umwanya akavuze mu ruhango avuga muhanga. Sibyo ngo rugaji ngo akorera muhanga kandi rugaji akorera mu ruhango. Nanone umwanya yakamenye ko inyubako atari ya rugaji inyubako ayihindura iyande ayihindura iya rugaji kandi atari iyi kandi ayishyira muhanga. Bigaragara yuko Imana yashatse kumutamaza kuko Imana yabonye ko arimo kurengera mu gukurikirana rugaji cyane. Yes. Erega burya Imana nayo ni nyembabazi. Ishobora kureba ikabona ko urimo kurenga imbago. Erega kuba uri umusitari kuba ukunzwe kuba uzwi cyane ntago biguha uburenganzira bwo kurengera abandi. Yararengereye cyane cyane. Ni ijwi rya rubanda nyamuneka. Twe turi iryande turi irya Satani. Nonese kuba ari ijwi rya rubanda agomba kugira abarenganura n'abarenganya. Oya nje ndi hano kuyomvuga ukuri ku bantu bose. Ningera no kuri rugaji nawe ndakubwira ibi. Yego. Sibyo. Rugaji kosa yakoze. Yego. Sibyo. Ambabarira aho ari ntanyumve nabi. Yego. Ni ukuvuga ko atazagira ubugingo. Ariko se tugiye ntabwo turagera ngo ku bugingo. Ese ubundi nyirize na mugani biriya bintu iranze se ya rugaji banje ntago nabihamya ariko nyirubwite yarabihakanye ko atari iyi. Mukuru wakubwira karaso kugira ngo wenda yikureho umwana. Yarabihakanye ko atari iyi kandi ntekereza ko ntago ushobora guhakana inyubako ya etaje. Byanga bikunda ni inyubako ibizwi. Niyo bagenda mu bubitsi bw'impapuro z'amazu. Sibyo. Yego. Byanga bikunda muri iyo site babibona. Sibyo. Urumva uko ntekereza mu kuri guhari. Yego. Nta muntu ushobora guhakana umutungo amplice wa etaje. Etaje iri mu kagari. Etaje iri mu mudugudu. Etaje iri mu isibo. Wayihakana gute? Ntabwo wayihakana. None se habaho etaje itagira dosiye se? Ntabwo ibyo rero bishoboka. Nyirubwite yahakanye ko atari iyi. Mu mitungo redemudi itorero arimo iyo etaje itari mu mitungo y'iryo torero. Kandi ikindi nanone hari ikindi kintu njyewe numva ntago Imana ntagira abambona nabi. Yego. Ariko ni ibintu byari bimenyerewe ko ahantu hose hari sare nini hashobora kujya umurimo w'Imana. Yego. Ikindi kuvuga ngo umurimo w'Imana wegeranye n'akabari ngo wegeranye n'amarogi. None se tuzabwiriza abandi. Tuzabwiriza abandi. Nese ku buryo mujya kujya aho barinywera n'ubundi ku buryo mukisa asohoka mu noza mu ni nakahuga akagira isoni bigate akayasohoka musenya ajya mu kabari cyangwa mu mwanya batwaye etape by etape gake gake. Wenda ariko nanone ntabwo ari byiza gukurikirana umuntu. Sibyo. Buriya rimwe na rimwe gukurikirana umuntu umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu ukamugendaho hariya ahantu naho ntabwo ari heza pe kuri Skovia. Ntabwo ari heza cyane. Yego. Twakomeje kuri rugaji ageza gutya atewe nimba ari umujinya nimba nawe wita iki aza gusubiza Skovia none avugiramo n'ibintu nicyo narengiye kuvuga rero. Yego. Sibyo.
gusa wenda ndaza kuvuga ku bice bibiri igice cya mbere kuba yavuga ngo natamusaba imbabazi ntago azagira ubugingo nta bugingo azabona ni ijuru ryo kuribona ngo numva nta nta bugingo nta nijuru gusa nanone tugomba kwibuka ko hariya imana niyimenye ukuri kw'imitima y'abantu kandi imana niyitanga ubugingo sibyo yego ariko nanone ashobora guhagarara muri cya cyanditswe muri bibiliya kivanga ngo twabaye gutegeka kivuga ngo ibyo muzabo mwisi no mwijuru bizabiboshwe yes nibyo muzabohora mwisi no mwijuru bizabibohowe ubwo rashobora kugihagararamo yes gute sereka nibakuraho bibiliya nanone ndamugarukira gusa nanone kukigendanye ku bugingo bw'abantu abari ikintu cyo kwitondera yego sibyo ariko nanone umukozi w'Imana ashobora guhagarara mu cyanditswe mu gihe yizeye bibiliya akayizerera none se ngiye kuguha urugero ariko se bisho ngiye kuguha urugero yego reka tumanuke tujye muri bibiliya sibyo abitwa ba Eliya ntago bari abantu nkatwe yego none se Eliya ntago yigeze avuga ngo niba ndi umuntu w'Imana umuriro numanuka ubatwike waramanutse cyane wamanutse ahubwo aho ngaho nanavuga ngo twamaze gutakaza twari tumanutse muri biri tubwiye ati na Eliya byagenze bite yes bibiri bavuga ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe arasenga cyane asaba imvura kitagwa imvura irahagarara arongera arasenga asaba imvura kigwa imvura iragwa muri uko guhagarika imvura no kugwa nicyo gihe umwami yamutumijeho yohereza ingabo ingabo igiye kumufata Eliya aravuga ngo niba ndi umuntu w'Imana umuriro w'Imana numanuka ugire gute ubatwike uramanuka urabatwika umuriro wamanutse inshuro eshatu ku ngabo 150 iyo ngo watwitse ingabo 150 ikindi gihe undi muntu witwa Yerobowamu yatunze ukuboko umuntu w'Imana yego ukuboko kuranyunyuka kurinda gushirayo abo si abantu bavutse nk'uko twavutse yego ahubwo twebwe abakozi b'Imana mbona tumaze no gutakaza kwizera tumaze gutakaza ubudahangara kubera iki rero cyatewe n'iki ntekereza ko gushaka kwirahurira izindi mbaraga uko isi igenda ishira yego uko iminsi igenda ishira niko abantu bagenda batakaza imbaraga z'Imana niko bagenda batakaza ibihe by'Imana yego rero ariko ntago ariko kera byahoze niyo mpamvu rero nanone twagaruka tukareba niba rugagi yego Imana imwemera ariko nimba Imana imwemera ikaba imwishimira yego ashobora kwatura ikintu kibi ku muntu kikamubaho yes yes twizere ko amugani ubugingo Scovia ntabwo afite gusa inama na hasi Scovia ajya gusaba imbabazi nuko yajya kumusaba imbabazi yes kuko yararengereye yes kandi ari amagambo rugagi yavuganye agahinda n'umubabaro yes ajya Scovia ajya gusaba imbabazi yes ajya gusaba imbabazi rugagi ibyo bintu bikomeye bisho nta gikomeye kirimo nkibaza ni se kubera iki rugaryi ayo tureke n'umuntu w'Imana n'umuntu usanzwe w'isi ushobora kumubabaza akakwaturaho ibintu bikakubaho nese nawe ujya wumva ko hari abantu batera umwaku nese umwaku uzanwa n'iki ntubize ko hari abantu batera umwaku hari umuntu ushobora kuki umuntu avuma undi se umuvuma ukamukurikira twizere ikintu Scovia yakora ni ukujya gusaba imbabazi nta kindi kindi yakora kitari gusaba imbabazi ikintu yakora yajya gusaba imbabazi rugagi ikindi akihana bivuye ku mutima ko atazabikorera n'abandi akihana bivuye ku mutima kugira atazabikorera n'abandi nibaza nti se kubera iki ari rugagi uhora uvugwa mu itangazamakuru cyane cyane agaragaza nk'amwe mu ivugabutumwa akora habamo ibintu bigendanye na scam cyane cyane we kubikunda kugaragara cyane kuko avuzwe mu itangazamakuru inshuro nyinshi baravuga ngo zitukwa amankuru
zitukwamo nkuru nuko rero babagaragaye buriya urabona mu murima w'ibigori cyangwa ibitoki ugiye guca igitoki ushaka igitoki kimwe ntago bica byose hari igitoki uroko buti ndaca kiriye hari n'ikigoro uroko buti ndasarura kiriye sibyo yego rero reka tuvuge ko rugaje impamvu agaruka cyane hari ibyo arusha abandi mukwiba cyane mukwiba cyane oya se navuze ko yiba hari imbaraga arusha abandi sibyo se zigendanye n'ikirebya zigendanye no kumenyekana n'ibyo akora ese bishobora ntuzwe ngese ndangiye kuguha urugero sibyo reka nguha urugero yego njye rugagi yatangiye amatorero ahantu yagiye atangira amatorero hose ndumva naragiye mpagera nubwo ntahinjiraga ariko narahanyuraga sibyo yego nta hantu rugagi yatangiye itorero ngo habure kuzura abantu ubuse nta bantu bafite amatorero ukabona babuze nabantu binjiramo kandi bafite n'insengero nziza bazi no kuvuga ariko wajya kurokabona nta bantu barimo ariko ndabyibuka ko rugagi aza kuri kiriziya abantu barakubisa akazu karuzura agiye kwa mutwa abantu barakubita haruzura ajya kwa rubangura ngira ngo sinzi niba barigeze uhagera kwa rubangura abantu barakubita baruzura bakajya bagarara no hanze urumva abashyiraho n'amayekara yo kurebera hanze ese ubwo wavuga ngo uwo muntu tuzavugwa kimwe none se azavugwa kimwe na kanaka dore kugira abandi tuvuga ese mwese ni mwahamagara ariko ntitwahamagawe kimwe umuntu wese agira umuhamagaro we ukoresha ibitangazo kwe ukoresha ubutangazo umuntu wese agira uko ahamagarwa agira n'uko Imana imukoresha ntago rero umuhamagaro wanjye ari wo wa rugagi twese dushaka kuba turi ba bishop ariko nanone tutarahamagawe gukora kimwe kandi yose ari imirimo y'Imana ese nk'iyo urebye nk'iki wenda bishop rugagi haramukuza gutangaza bya bintu yaba yarirengagije cyangwa se ikindi ni nk'iki kintu yaje yishingikirije ese nta zindi mbaraga wenda zishobora kuba yarishingikirije zigende ziri inyuma y'ivuga butumwa akora njyewe icyo mbona agakosa yaba yarakoze yari guhamagara Sikovia yavuze ko yamuhamagaye birenze kangahe ntiyafata telefone ntiyamwita ubwo rero nta ikosa namushyiragaho ntari hari oya yes ikosa namushyiragaho ntari hari uburemeranye nawe neza pe cyane kuko impamvu ikosa namushyiragaho ridahari niba yaramuhamagaye inshuro zirenga eshatu amukeneye yego ku mabaro yari afite Sikovia ntamwitabe yagombaga gusohora ibiri mu mutima w'akaruhuka ese ari buze kubisohora hano ku itangazamo ko cyangwa ibwihe none se undi yamuvugiye aho umupira urengeye niho urengurirwa yari kubisohorera se ko nawe yamuvugiye mu itangazamakuru he nuwo yamutumye we yazanye itangazamakuru none se yari kubivugira hese umuntu Sikovia yatumye kujya kubaza rugagi yazanye kamera none se rugagi ari kujya gusubiza uwo muntu akamubwira ngo kuraho kamera birimo biravuga ati wenda akenshi burya bajya bavanga uko umuntu agenda arushaho kwisobanura niko agenda arushaho kwisobanya bamwe barimo bavuga ati rugagi ntabwo yari akwiye kuza gusubizanya na Sikovia rugagi yagize umubabaro mwinshi nk'umukozi w'Imana kuko njye uko nzi rugagi ntabwo muzi cyane ariko gake muziho ni umugabo udakunda kuvuga rugagi ni umugabo udakunda kuvuga niba rugagi yarasohoye amagambo akavuga abantu bamenye ngo rugagi hari icyo agiye gukora yarababaye twize ko nicyo agiye gukora arakomeza amasengesho cyangwa aramubabara nk'uko zina ntabwo bivuze ko hari icyo agiye gukora ahubwo ashobora wenda kugira ikiba gikurikiye amagambo yavuze Imana wenda ikagisohoza ntumbaze ngo ni ikihe n'Imana izagisohoje cyangwa wenda n'ubundi buryo wenda bazabikoze mu nkabo none se ubwo se nakubwira ngo iki ko niba yaravuze ati niba ataje kunsaba imbabazi sibyo nta bugingo afite nta nubwo azabona already amaze guhagarara muri wa mwanya w'ubutware no gutegeka duhabwa n'ijambo ry'iki ry'Imana yamaze kuwuhagararamo niba rero yamaze kuwuhagararamo iri fo kwitonda eh yes ndasitonda yitonda eh
kuko ashobora kuzana ibintu byihangana nase ngiye kugura urugero yego dore imbogo ntusu umuntu dore imbogo ni umuntu nago yavutse nka Sikovia yego ni bavutse kimwe uribuka dore imbogo atuka wa muhanuzi wa muhanuriye umanuzi yaramubwiye ati dore imbogo nutitonda uri umwuka wo kugira gute wo gukenyuka dore imbogo ibitutsa bivimuzi urumva asoba avuga uburyo atari umukozi w'Imana atagira urusengero atagira iki abanyamakuru basubira ku mukozi w'Imana bati dore uko dore imbogo yavuze umukozi w'Imana bati ngiye cyo navuze nico ngicyo dore imbogo niyihane kandi yitonde agende gake kuko ariho umwuka wo gukenyuka ari he byarangiye yarapfuye shuti z'Imana ikintu nabwira abantu baduteza amatwi n'abadukurikije abantu bitonde guca imanza no gukritika abantu niba umuntu yariswe umukozi w'Imana akagera ku rwego yitwa bishop hari uko Imana imufata hari nuko Imana imuzi mwese kuki tabahamagaye ngo mube byo aya twabaye abanyamakuru kuri YouTube none niba rero Imana yaratoranyije rugagi akagera ku rwego yitwa bishop yego akagera ku rwego avugwa n'isi akagera ku rwego nk'ubwo tumuziho abantu reka mbabwire buriya abantu nibajya bananenga bajye banagera aho banashime ese ubundi nta byiza yakoze birahari none se kuki batabivuga ariko abantu dukunda kubanza kureba nyine nange ndibarishe ubu nta byiza rugagi yaba yarakoze ko niyumviye avuga ko yari muri komite y'akarere ka Nyarugenge mu bantu bashinzwe kuremera abantu babayeho nabi babakene n'inzahari bagiye kumushyira muri iyo komite nta kintu akora yakoraga ingasire kandi abantu nibavuga ibibi by'abantu bajye bibuka ko ari n'ibyiza bakoze kano kanya Mutesi Scovia yageze cyavugaho aravuga ati ngiyewe ntabwo icyo nsabira imbabazi ntabwo nsemba bazi rugajya ngo nsemba bazi yibyo nakoze navugishije uwo yantumyeho bitari binakwiye agomba gusaba imbabazi rugagi kuko niwe yahemukiye kuko njewe reka nkubwire uyu mwanya umuje na Sikovia ibyo ndimo kuvuga nabimubwira Sikovia yahemukiye rugagi niwe agomba gusaba imbabazi arasaba andi imbabazi atahemukiye baravuga ko ntakose yakoze akagaragaza video y'ahantu n'umundi rusengero n'akabari n'amarogi byose biri muhanga nyaraho nundi yatwete amafoto nina biri muhanga ikibazo nawe ikibazo nuko yavugishwa akavuga biri muhanga rega hari Imana yashatse kugira ngo nawe icu by'umutima we biraho biraho rugagi n'umundi asengera ni muhanga asengera muhanga mu ruhango shishiramo ntuzi shira za bishiremo bibikina abantu babyumve cyangwa uzabishyiramo ikindi gihe ibyo ndabishyira mu ntuza ku kiganiro sibyo uza kubishyiramo abantu babyumve biri muhanga wapi none si muhanga yahakuye he yego ndakubaza imuhanga yahakuye he muhanga sinzano yakuye ese ubundi ngiye kukubaza ubundi ngiye kukubaza ashobora kuba yaravugishijwe ubundi ko nubundi rusengero rwari rwarafunzwe kubera kutuzuza ibyo bisabwa ndetse twumvisha abantu twumvisha abantu ku byo mutisko byavuze abahostinga ngo bavuge ku izina ryanjye ibyo niyo bikinye abadukurikiye barabishaka abashaka kwitwikira se abashaka icyo kora niba ari ukwitwikira azahira muto aho nta kintu bitwaye biriya ikindi cyo nashaka kubwira abantu by'isi banyandikiye hari abababaye bati hose Sikovia yewe nk'uko babisubiraga nakunze ko bafashe ko ndi umuporoso narabatijwe ndakomezwa narinda abagabo musenyeri ngo kuko imbabazi ze zihora iteka ryose nibahumure ntabwo mfite ubwoba bw'ukuntu umuntu yambwiye ko ntazajya mu ijuru ngo bumve ko nababaye abantu bampamagaye banyandikiye baragusaba imbabazi asanga wenda ari we Petero uzaba uri ku muryango imbabazi uzi imbabazi nsaba nuko navuganye n'uriya mwana nakoze ikosa rikomeye mvugana n'umuntu ntakwiye kuba mvugana nawe ariko kuko njye ndi umunyamakuru nutari uriya tuzavugana
No no rero kugira ngo kubera ko abantu bavuga ko abanyamakuru twihaye tunabeshya. Mhm. Serio? Mhm. Unshirira ako gafuka video. Mhm. Abakurikira ibiganiro byacu, abavuga ko babikunda, abavuga ko badufana, please. Mwitera namagambo ku mbuga nkoranyambaga. Umuntu yavuze ko ntazajya mu ijuru, umuntu yavuze ko mbeshya. Mubyakire kuriya nge ubwanye ntacyo bintwaye ngo yaciye ibyo mwijya guhangana nabonye harimo n'abamutuka n'abatuka abandi ibyo bintu ni mubireke rwose ntabwo amakosa akosozwa ndi icya kabiri bavuze ko nakoze ikiganiro nkavuga umuntu ukora kitari ikinyamwuga ntabwo kiri ari ikiganiro uwambazaga ibibazo twavuganiye kuri telefone ntabwo ari ikiganiro cyabaye banyiri ubwite umunyamakuru w'inshuti ya pasiteri na pasiteri ubwe bahisemo ko ibyo bintu bitangiye kumugaragara urwanda rubimenye ariko kugira ngo mfashe abantu niyo mpamvu nazanye kamwe muri mutu videwo ubereke icyapa cy'inzoga n'urusengero uko bimeze ngo ari muhanga cyangwa ruhango I don't care sinzi ntabwo nkeneye kumenya uturere ntabwo ari njye ushyiraho bameye igavana ariko aho yaba ari hose ni uko urusengero rwe ruteganye rwari ruteganye uyu munsi nta rusengero na rumwe agira mu rwanda ndongera kubisubiramo niba dufite ni amahoro kuko abakristu bajyayo ariko abantu mutukana abantu muhanganye nawe abantu barimo gukora ibiganiro byo gutukana n'ibindi kumva mwirwana iyo ntambara njye nyir'ubwite nta ntambara ndimo nta kibazo mfite yego wamwumvise Mutesi Kovi ya namwumvise namwumvise ariko nyirizina yego ngiye ku rwanjye ruhande numva Mutesi Kovi yagusaba imbabazi rugagi ari ngombwa kanavuga ko nakosa yakoze nyine yaganire kandi nubwo ni inkuru yakoze ariko ntabwo yanakoze kandi nyine we reka ngo numva numva n'iki kiganiro birimo umunyamakuru ngo baravuga ngo umuntu muhana avayo ntumuhana ajyayo urimo uramuhana yes umuntu muhana avayo ntumuhana ajyayo sibyo yego urumva kandi umunya hari comment nasomye umunya yaravuze ngo intore yarabyinye cyane ikoze urutoki mu maso y'umwami sibyo ejo ibimubayeho hagati na rugagi bizamubaho no ku wundi yewe rugagi ashobora reka tubare ko rugagi ashobora no kutagira icyo amugira yego ariko azakigirwa n'undi ni urugero ntanze yego ariko njye inama namuha gusaba imbabazi rugagi nta kintu bitwaye nta n'igisebo kirimo icya kabiri niyitonde mu gutondagira abantu no kubakurikirana cyane ariko gukora inkuru ze none se ubundi ngiye kuguha urugero niba insengero zari zimaze gufungwa zikaba zarahagaze sibyo yagiye kumukurikirana iriya mushakaho iki ariko n'ubundi yagiyeyo na mbere yose urusengero gihari none si inkuru yasohotse urusengero rwarahagaze cyangwa rwasohotse none se wakabimenya none se ubwo urumva ataramukurikiranaga ariko ubwo umuntu agukurikiranye kabiri gatatu wakwishima ariko nawe urimo urarengera cyane rugagi nimba ari uko wenda ari umukozi w'imana mugenzi wawe cyane oya ntago ndengera nkutanzeho urugero nturi umunyamakuru sibyo ugiye kubona ukabona umuntu aragukurikiye sibyo ukabona akugeje hafi yaho utaha ejo ukabona akugeje aho utaha ejo ukabona arimo arahengereza no muri saro sibyo wakwishima cyaba ari ikibazo cyane gikomeye none se ni gute rugagi atababara reka tujye dukomora icyo dukome n'ingasire Sikovia nawe ahari yishyire mu mwanya wa rugagi buriya nujya no gukemura ikibazo jya ufata ikibazo cya buri muntu ukishyireho uvuga utabaye ari njyewe birakomeye cyane aho yavuze ati njye ntago ndi mwihangana nabo kandi sinshaka ko n'abantu bakomeza no kumutuka mwimutuka ntabwo
ntaga ari ibintu bikomeye cyane. Si cyo guhangana n'iki? Guhangana so kuvuga. Ahubwo guhangana no gukora. None se aya ma content ari ku ma YouTube yazanywe nande? Azanywe nabo bombe. None se. None se arabuza abantu kuvuga gute no gutukana no guhangana kandi yashoje urugamba. Eh. Yarushoje ba. Hey, urugamba yarushoje. Yego. None se inkuru ziravuga iki? Sikovia na rugagi, rugagi na sikovia, sikovia na rugagi, rugagi na sikovia. Andi makuru bikavuga ko nubundi ino nkuru ntago isotoje bundi kuko ngo karaga twika ngo kaje ngo nkuko wa ngo ngo nuza rugagi aja twikira YouTube channel ye. Ngo ayitwikira guteze. Nyiraza kuvuga ku munyamakuru umustari nawe ugeze kumukoraho avuga ati nangire kandi njye gusubiza no munyamakuru kugira ngo nkunde mwikire channel yange. Afite channel se? Yitwa ngukize. Channel ngo nimba yitwa nguke. Sina nayise. Taza kwireba ndayipininga kuko nuza barayibona. Sina nayise rwose. Ye. Ngo shobora kuba ari cyo kintu gishobora kuba aya. Ari icyo yagende yatwikira. Ya nokubeshe. Na nge uko ntekereza. Ntago rugajya ari ku rwego. Ntago ari ku rwego rwo kujya gutwikira cano ngiza. Hanje nkibaza ku muntu watunze televiziyo yitwa rya ngo ni. Eh? Ari ngo ni TV7. TV7 kangahe yarya? Ngo ni TV7 numbaze nibyo. Ngo ni TV7. Sinjya nanabikurikira. Nkibaza ni gute yajya gutwikira YouTube channel akayitwikira ku munyamakuru. Ku munyamakuru umuntu utunze Range Rover. Umuntu utunze Range Rover. Urumva ko ngirango ejo nakurikiye kinyamakuru kiganiro ku Ikaze TV. Claude yagiyeyo. Sibyo? Arimo avuga ati mbonye Range Rover iparitse. Azwo so umuntu arajya kurwanira kuzamura amacano kugira ngo azamure cano ibyo azamura ko bihari n'ibimuzamura ko bihari kandi kindi kiriya kintu naco Sikovi yavuze ko nta nsengero rugajya afite hano mu Rwanda reka twemeranye ko kuba adafite insengero atari amakosa ye atari amakosa ya rugajya arayande arayande ashobora kuba ari amakosa wenda yande y'ubushobozi sibyo bijana umutunze Range Rover miliyoni 200 none se buretse gato iyo Range Rover yarabisobanuye sibyo yarabajije ngo njya kuyigura Sikovia yarahari areba amafaranga nayiguze na fagitire areba naho nayiguze ese ubu ni muzi yarayikuye ko n'umuntu agenda mu nzira gatoragura amafaranga aya amafaranga bije abantu barakamye basigaye bakanuye mubwirwa n'iki ko atagenze mu mihanda ya Canada agasanga hiparitse abantu zisigaye ducanye akayitoragura ko we ni urugero ntanze none se urumva rero impamvu nayo ngo si amakosa ye muri vision ya rugagi no gukorera Imana yagaragaje imbaraga ze agaragaza no gukora kwe kuba insengero zafunzwe nk'uko n'iz'abandi bose zafunzwe ariko bisho umuntu umushumba nyakura apfira intamaze none se ntahari none se nta byibaye bonagwe na narava fu byibura ariko byibura none se akagabanya amakeye turenjwa none reka nkubaza ngiye kugurugera uyu mwanya wa none hari imodoka ufite nje ntayo mfite hari moto ufite reka hari igare ufite reka none si igare rigura ngahe ijana 50 kuzamuka ijana 50 kuzamuka none ubu tuvuge uragiye ukoze inkuru umuntu aranezerewe arishimye avuga ati uyu mwana w'umusore reka mukorereho umugisha akwereje urukweto rw'ibihumbi 150 sibyo akwereje ipantaro y'ibihumbi 50 akwereje ishati wenda ya 50 akwereje ingofero wenda ya 20 kuko uyikunda uzahita ubijyana ku isoko none se bisho udafite icyo urya wabeshyiraho ngaho tubifatireka nkaho wenda itoro ari nk'ibenda nk'ibyo kurya byenda n'urugero n'urugero ndimo ntahangana ntaka ariko kuri udafite ibyo kurya ibyo bintu wagiye umanika ro kabiri ukavuga ati ibi bintu ubusa nta muntu ushobora kuburara kandi afite imyenda yagurisha na ugurisha n'uwo ni wowe sadepa n'umuntu sibyo rugagi Imana yamuhaye icyubahiro sibyo ntago wakwiyambura icyubahiro Imana yaguhaye niba wenda tuvuga afite umuryango cyangwa sosiyete cyangwa abantu cyangwa umuntu ku giti cye wikozemo akamuha Range Rover nose yarayimuhaye ngo ayigurishe nose yayimuhaye yobewe yuko itorero rihari rikeneye kubakwa
ariko mbere na mbere ikindi yasobanuye ko muri pura bafite igishushanyo mbonera cy'urusengero rwari hano kwa Rubangura bimuri bagomba kwimura mu Bugesera bahagura pariseri zajya mu rusengero n'ibikorwa by'amajyambere asobanura ko mu Ruhango hari igishushanyo mbonera none se niba bari muri bije yo kubikora mu Ruhango hari igishushanyo yarabisobanuye ko mu Ruhango hari igishushanyo mbonera niba bari muri bije yabyo none se arabizira ariko nyine abantu bakibaza ati bamwe na bamwe tubona abakozi b'Imana cyangwa abashumba ugira gutyo ukaba ugasanga batunze ibintu ariko hari akwitoroka buri kintu baramwitoroka buri kintu ukabana mba buriya rereka nkubwire abo bantu nabo muzabitondera ukabana mba rwose rereka nkubwire abo bantu muzabitondera cyo nemera ko leta ishobora kuturebera ibyiza ariko ba leta n'umubyeyi kari akantu k'akanyafuraza ni sawa ibyo reka nemera ko leta iturebera ibyiza ariko abajya inyuma ya leta nabo tubakemange kandi ikindi abantu babitondere abantu bajya inyuma ya leta gutera aravanga umwami n'icyaha ica rubanda urugo rubanda rero abantu barwitondere ugasanga umuntu atunze ibintu ugasanga nk'uku ntunze yo Range Rover urusengero nta n'intebe zirimo sadepa naho yavuye yikire yo Range Rover sadepa naho yavuye ni cyayizanye nese ubundi bakwishimira ko umukozi w'Imana agenza amaguru ase kugenza n'amaguru nese icyabanezeza abantu bambara imyenda yacitse abantu bambara ase bishop n'urugero kugira abanezerwe reka n'urugero nk'ubungu nk'ubibye mituro ry'imodoka sibyo kandi itoro ryawe rimeze nabi ese ufashe ya modoka yigushuka avuga kajya gusana rya torero ryawe none se wa muntu waguhaye iyo modoka ntabwo yarirebaga ntacyo yaraza wenda n'urugero kuzina mbuga nkoranyambaga nko kuzamuka none se tuvuge ko uriya muntu atagira ubwenge bwo gutekereza igikorwa yakoze tandukanya guha umuntu no guha itorero burya umuntu abahaye itorero ntabwo abahaye itorero itorero riri ukwaryo n'umuntu ari uko umuntu akorera itorero sibyo yego hari ubutunzi bw'umuntu akaba n'ubw'itorero umuntu aba akeneye kubaho mu cyubahiro ikindi niba Imana izamura umuntu mu cyubahiro agomba kugira n'icyo cyubahiro kugira ngo n'abafasha babone ko iyo Mana babwira nayo koko yiyubashye kamemo nk'umuntu uri busohoke muri Range Rover yego turimo turagana dusatira ku musozi w'ikiganiro twagiranye ntabwo nagenda nakubaje ku ino nkuru ya Aline Gahongayire umukozi w'Imana tuzi mu ndirimbo muvuga butuma mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ageze gutyaje umukozi ati yarampfungishije ati bapfuye iki uduhumbi ijana yamufungishije ku bihumbi ijana n'ukuri amaramo umwaka wose biri serese ko uwo muntu arahari cyane yarashaje kuri social media yarafunzwe amara umwaka wose azajye kumusaba imbabazi Aline Gahongayire azajye kumusaba imbabazi ejo ndabwese namwihakana ati ntago muzi oya niba biri seri hakaba hari ibimenyetso Aline Gahongayire azajye gusaba uwo mukozi imbabazi amuhe n'impozamarira Aline Gahongayire aje kuri social media avuga kuri radio avuga ati reka tumunane ubwo muzi ni photoshop ya shitani nyine ibyo ari byo byose uwo mukobwa afite aho yafungiwe afite n'ibyangombwa byamufunguye nibyanamufunze yego azabyerekane afite yajya kwaka nimya yajya no kwaka ikirego rwose azabyerekane azabyerekane ahubwo nge uzamunshakira umunzanire uzamunshakira umunzanire ngiye muhi inama niba atabeshye ariko se yiturukiye inyama kuko njewe uzima ngo ngiye namuhi inama njewe mbere yuko mbukondi ubukuri aba bishop sibyo nanyuze mu buzima bwinshi bwinshi cyane butandukanye butari bumwe yewe n'ubu ejo bundi nta n'iminsi ngo irashira twari mu ivuga butumwa hano Nyabugogo ryo kurwanya ibiyobyabwenge nandi kumwe na Apostle Manoa turimo gukura bari abasore mu mihanda yego twabonye abasore benshi cyane barara hanze bababaye tubona abakobwa n'abahabyariye bano bantu bakora akazi ko mu rugo baba bafite ibikomere mu mitima by'umubabaro ukomeye yego
ntekereza ko nubwo yakwiba akakwiba ibyo bihumbi ijana ushobora kumuhana mu bundi buryo wenda ugambire gukosora umutima we ko nta ukosora umutima ariko gufata umukozi wo mu rugo ukamufungisha umwaka wose ku bwawe afunzwe ku bwawe ubuzi ubizi ko afunzwe akamara mu mwaka ntago ntekereza ko ari byiza uri umukozi w'Imana kandi nubwo butari umukozi w'Imana kandi sometimes ushobora no gusanga ataranayibye abantu bagira ibyo bapfa mu ngo ngenda bizi cyane cyane abagore n'abakobwa none navuga ko we n'umukobwa ngo ni wari umukozi ushinzwe gutegura icyumba cya Aline Gahongayire avuga ati njye mfite amabanga menshi ya Aline Gahongayire ariko sinaza kuyavugira ahangaha ariko bizarangira yavuze Aline Gahongayire natitonda azayavuga kuko bamutebwa bamubwira ati naramuka ayavuze bazamugira nabi buriya gahinda gakoresha byinshi gahinda gakoresha byinshi azisanga yavuze yego niki kimwe abakozi b'Imana birengageza ku mazina yabo bishu ku mazina yabo kurinda amazina yabo ubuse nakubwira ngo ukira no kwibagirwa icyo turi cyo n'agaciro dufite kuko usanga rimwe na rimwe amazina twitwa atajyanye n'uko twitwara amazina twitwa atajyanye n'uko twitwara ibyo bibona biterwa n'iki rimwe na rimwe usanga bishobora guterwa n'ubuzima abantu bababayemo n'ubuzima abantu bababayemo ko baravanga urushyize kera ruhinyuza intwari kandi nanone bikagwa izindi ubundi buryo kugira ngo witware ukutari bwa buzima ubayemo none se utekereza yuko nk'uko ubona insengero zahagaze zahagaritswe si nyinshi cyane rero tuzambwira agiye kuba iki uzambwira agiye kuba iki bisho kuko ababigiyemo atari impano ibarimo nyirizina atari imana yabahamagaye bagiye kugaragara niba tugiye kubonana kuri social media ebana kabisa muraza gusanga bamwe bafite utubari abandi bafite ayo maroji ariko nibwo tugarutse aho ngaho kuko abantu bafite utubari harimo umukozi w'Imana Joel wowe uyobokamana yavuze ko afite akabari yavuze ko rugagi nawe biriya bintu abifite karaka iraro yari amaroji ahari yabihamirije Joel uyobokamana yabivuze yabihamirije kereka mbanze kubyumva kwa Joel ko muzi ko nk'umugabo w'umunyabwengera yabihamirije rwose ati nyamara sikovi ibyo avuga ni ukuri Joel inzi haza undi muvuga butumwa witwa Moses ati rugagi nawe nta juru afite niba banze bamenye nk'uwo muntu wa Moses ni muntu ki ni evangelist none se afitanye aya mateka na rugagi ariko ngo yasengeyeyo niko nyine nicyo nshaka kukubwira ishyari uzi icyo ari cyo ishyari yaba biterwa n'ishyari uzi ko wowe ushobora kunyobora cyangwa ushobora kukuyobora nagucyaho ugahinduka umwanzi wanjye ibyo urabyemera kubera ko nagucyashye ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe ntago tugomba kumva ibintu abantu bavuga abandi byose ngo tubihe agaciro tutabanje kumenya abo bantu n'ibandi uyu muntu aravuga kanaka we ninde kuri we ubwo biterwa ko bishobora kuba ari amashyari ishyari cyo bita ishyari ni muri ubundi ishyari ni se w'ibibi byose ngo burya ngo umunyeshyari muri ishyari nuhura n'umunyeshyari uzakurema akawe kare uzagurwe rwose cyane none umuntu ushobora kuvuga ngo nasengeye kwa kanaka ugatangira kumva ku ijambo ryo mu kanwa avuze nasengeye kwa Bishop David ukumva atangiye kuvuga Bishop David nabi uwo muntu nushaka n'ukamugira inshuti yes
urumva bikomeye. Yego tugana ku musozo niki wabwira abantu bagukunda na gukurikiye n'abahantu na adresse yawe nuko bakubona. Njewe ikintu nabwira abantu ikintu nabwira abantu n'ukwitonda. N'ukwitonda kuko urabona nka kirya kintu nigeze kumva kirya naracyumvisha ubushize cyabaye kuri Sabe. Kabona abantu barashyushye cyane. Abantu nibitonde. Bitonde kibisho. Ni wumva ku kintu cyabaye ku muntu. Nawe jugarura amaso kuri wowe menye ko nawe wambaye umubiri. Cyabaye kuri kanaka nawe cyagira gute? Cyakubaho. Nawe cyakubaho. Rero bere kwihutira guca imanza no kudeshita kugira ngo bahamye ibintu furani runaka no guca iteka ahubwo abantu bitonde. Ikindi nabwira abantu muri ibi bishya. Abakunzi banjye, abakunzi ba Zamuka TV, abadukurikira bari hirya no hino. Yego. Nuko tugeze mu bihe bigoye. Tugeze mu bihe twakwita ibyo Pahuro yavuze byo kwiyobagiza. Kandi ngabantu bazaba bafite ishusho idasa nkuko bari. Ari byo navugaga mu kanya. Ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko birabura. Ibi bihe tugezemo nibe byo gusenga ntago ari ibihe byo gukina. Nibe byo gusenga ntago ari ibihe byo gukina. Abantu nibamenye ko tugeze mu bihe byo kwegerana n'Imana ku giti cy'umuntu. Kwegerana n'Imana ku giti cy'umuntu. Yes. Bongera ibihe byo gusenga. Yego. Okay, ngaho tanga adresse yawe. Ukuntu bakubona. Amba adresse yanjye rero ni 07 788 5 7 8 7 yangira na cano yitwa Sobanuka TV. Sobanuka TV ya nayo bashobora kunyarukiraho. Ya bambona. Nkunda gutanga inama. Yego. Mu buryo butandukanye ngengira abantu batandukanye inama. Mfasha abantu benshi mu buryo bw'inama. Deliverance nkora nkunda kuyikora mu buryo bwo gutanga inama. Mbo sengera abantu ya mu uko babishaka cyangwa se uko Imana ibishaka. Yaba ari kuri telefone, yaba ari uguhura. Ya ni impano Imana yampaye. Yego. Ya abantu bakunda kurwaza abana badayimoni cyangwa abadayimoni bagatera ingo. Imana yampaye ububasha n'ubushobozi bwo kwirukana abo badayimoni. Aho waba uri hose, waba uri muri Amerika, waba uri muri Aziya, waba uri muri Canada, waba uri mu Buholande, ukabona ikintu cy'abadayimoni cyakwatatse. Hamagara iyo nimero yanjye. Hanyuma nubona ikibazo cy'abo badayimoni kitarangiye, uzambwire. Iyo ni impano Imana yampaye. Kindi abantu bafite indwara z'amayobera, indwara zananiranye. Hari ukuntu indwara zikakwizingiraho, ukabona yakubayeho akarandi. Yego. Mpamagara dusenge Imana. Iyo ndwara izava ku buzima bwawe. Yego. Ya. Hari abantu baba bakeneye gukora, bakeneye gusengerwa, bakeneye kugirwa inama. Turahari kugira ngo tubafashe. Ya aho muherereye, aho muri, izina ry'Uteka rigahabwa icyubahiro. Ikindi hari abantu batandukanye n'abagabo. Reka mbabwire ngo Paul. Hari abantu batandukanye n'abagore. Ibyo ni nta ugomba kubiseka ku wundi. Nanjye byambayeho. Nabyakubayeho atandukana. Nanjye byambayeho, nta ugomba kubiseka ku wundi. Ni indwara, ni icyorezo, kandi nta ubihamagara. Ariko wabonye indi PS wenda mungane na Pastor Claude. Indi PS ndabona. Kandi PS ndabona. Ariko icyo nababwira aba bantu, sibyo? Nshuti zanjye, aho kugira ngo wice uwo mwashakanye cyane wakwica. Aho kuyo muremu uruguma, umwambura urugingo. Ugira rudasinziriye nta juru nta bugingo nkatandukana oya se kandi na yes unza muri Apotre Mutabazi agira ati burya kubaho utishimanye no mwashakanye niyo ndwara ya mbere mbi ngo nicyo cyakibyo gikomeye urabona aya maso yacu aka kantu nushaka uzagashyira imbere bakanakare aya maso yacu rebe kubagabo nta handi hantu yo bagenda mu nzira bareba amabuno y'abagore sibyo ririya buno ry'umugore ririya buno uraribona ry'umugore rigenda rigira gutya urarireba iyo ntabwo ndarondireba ndi mu kazi
uraribona rirabona rya umugore urarireba uraribona ya bujara nago mese ugera munzara nago ubureba no no uraribona rirabona rya umugore eh ntacyo ngiye ndakumva uramuzanye umushize mu rugo sibyo iyo mwarakaranyijwe riragenda rigahinduka nk'inyundo ya kinubi iyo muri mu burira kari gukubita gutya mwarakaranyijwe nahari kubise ntiyakira oya eh uribona rititira gutya mu myenda ariko yarakaye rihinduka nk'inyundo ifite imisumari ndiyabona rya umugore eh nta kimungu cy'ambere kibaho nko kubana n'umugore mutishimanye niyo mpamvu birivuga ngo ni gihe no muntoya eh ari kugiza amahirwe mu gahuza mu mico mu ngeso mu myifatire nijuru ritoya Bisho reka dusoze ya reka dusoze abari badukurikiye abantu bari badukurikiye nimero ni yayindi 07 8 5 7 8 7 nari mvuze ngo abagize ibikomere byo mu ngo nabo bampamagare mbafashe gusenga kuko nabinyuzemo umuntu yakwibaza ati se wansengera uraguhamagara umufasha ikika nawe utarwo ninge ugomba kumufasha nje ubizi wabinyuzemo kandi ubuga ngo nararwo wubatse uwo ninge rero ninge ugomba kumufasha none se uri yaragufasha icyo atazi agira ngo wende urwubatse urukomeje ukirimo ni umbwi ugomba kumbwira yabuze hari nuwabuze icyo avuga ubeshye ariko wakwicecekeye abo bakobwa bakuze birwa batuka ntibampamagare mbafashe abo basore bakuze babuze aho berekeza nibangaye barimo kwiyahura kubera ubuzima umwaragira ati se uranyerekeze nawe ubwawe utarabona aho werekeye narahanyuze rero iyo nzira nanyuze niyo ngomba kukubwira nkaguha inama yuko ya imana iguha umugisha kanare kugukereza murakoze cyane bafite byinshi bwakwira mu gace ibiganiro byacu byo nakagaruka turakunda cyane imana mwe umugisha shalom shalom